Joye, Mani, uretse mureke uretse Cyica guhaguruka Joye, nkubwire. birababaje. Joye, izina ndakwinginze umbabarire, ya telefone iguye hasi muri toilette mu ndani, mu ndani. Iyihe telefone? Ndayizi irahenze, ariko Imana Bibaho man, idufashe buriya tuzabona iyindi. Urumva Sibyo? Ngaho buriya mbabarira. Reka man. Mbabarira Tega pe, njye mbabarira. Nkubwire, buriya wasanga wicaye ukumva biraryoshye cyane. Oya, njye yari iri mu mufuka. Man, gabanya ubugambo. Sinasubira. Gabanya Oya. ubugambo man. Gute ufata telefone yanjye ukayijyana muri toilette? Wari uyijyanye gukoramo iki? Ntabwo se- Guhinga? Ko yari iri mu mufuka, ibyo bintu nari nabyitayeho ko yavamo. Na ewe. Ibyo bintu ko kurumva njye Basi mbabarira uhishe rino. Iri muri Abundi toilette. mugira ubwenge cyangwa ubwenge bwanyu bwaricuritse? Mwese muricaye. Basi iyo mbabarira Yaguye nuko muri nifatanyije toilette nawe pe. Mu gahinda Ndakwinginze. n'uyu Man, wayitayemo. Reka Oya. mbabwire, ibigoryi bro. Ariko se turi ibigoryi gute? Ndababaye. Kababare. Ko nanjye mbizi agaciro yari idufitiye, none ni gute utambabarira koko? Telefone ya miliyoni n'umusago urifata. Kankubwize ukuri, Oya, iriya telefone uzi uburyo nayibonyemo bro? Mbwira abantu ngo bantere inkunga, mbwira abantu ngo munsapotinge, none ngo telefone yanjye iguye muri toilette. Oya, ihangane. Abantu bose Nyine, nkagenda nkividura kuri konti yanjye man. Ntabwo ubwo We ushatse umva, ngiye kugufata nkunige. Oya, oya. Man, ngiye kukuniga bro. Umva. Baba wetu. Oya. Umva nyine. Umva nkubwire, ni motari wayitayemo, ni motari wayitaye, izina ry'Imana. Ariko sister, buretse gatoya, buretse ibyo bintu, oya. Man, Oya, telefone yanjye oya. bro, mpereza. Njyewe reka twandikiranwe, nzanayikwishyura, ariko Kishyurwe reka mu kumbwira ngo mpereza oya. telefone yanjye. Ndakwinginze, ndakwinginze kandi Do, reka ndakwinginze. Reka kurira pe, reka Sinzi kurira. uba witanze Reka mbabwira kurira. Urumva aka karaboneka kugera ku mutima karaguteza. Mota, kandi bazagukubita mota. Sinari nzi kuri uraniseriye nk'uku nguku. Ubundi we uzayipfura man. Please, umva kandi mota, ushaka Man. ushaka wavuga ukuri. Ndagupfa. Ibi bintu ntabwo bibaho we. Uba witanze Man, mbabwira. mumpereze phone yanjye bro. Iyo mikino mujye muyijyana ahandi. Telefone ngiye naguze miliyoni niriye nimaze bro. Niba byanaguyemo bya nyabyo, mumpereze amafaranga njye kugura indi. Gutengera muri toilette bigiye gukoramo iki? Ibintu by'ibigabo bingana nama. Kuba ku isi ni ukwihangana. Man, ubwo bugoryi ndakwereka bro. Sinzi niba wabyemera, ariko buriya reka ngubwire wa muvandimwe, twiragije Uwiteka tugasenga, ibintu nibishakwa ejo yamuha telefone ya miliyoni 10. Si uko kubeshya. Oya, ariko se ihangane pe, ibi bintu bibaho Kujya koza biriya byombo nanjye koza. Neva mwana, n'uyu ni Man, mushiki wawe. simvugana nawe Genda kuri ujye mama, ugenda byose simvugana nawe kuri arakubabariye. papa, ngo ni ukuri uri uwo muri famille yanjye Yego. bro. Mwana. Mbese muri famille Ukaza bivuze ngo ugiye kumpemukira bro. Mota. Yo. Sister wanjye, uribuka ibintu mumaze iminsi munkorera? Bamwita Joyeuse, buriya urumva njye gahunda zose man mba muranzikurikirana atanu Oya. ku atanu. Ndaguhamagaye noneho mumfashe. Uyu munsi ngiye kumukosora muri ubu buzima. Iyi si ya phone ye murayibona, ngiye kumukosora. Turamukosora gute rero? Urumva jyewe napanze ko tugiye kumubwira, urumva tukamubwira ko ngiye muri toilette telefone yituramo. Ehe, noneho duhamagaye n'abantu baza kuyisenya, bavuze ngo iyi toilette ifite metero 50, ngo ntabwo bajyamo. Noneho turebe emotion ze z'ukuntu agiye kwitwara, sibyo? Kandi koko iPhone no muri toilette yamaramo icyumweru nta kintu iraba. None se urumva ari nde wajya muri toilette ifite metero 50? Man, telefone ibihenze wanashora yenda. None se tuvuge ko icyo gitekerezo ari kibi se? Oya, njye ndumva icyo gitekerezo ni sawa. Ugiye kumushuka ati Njye iguye ngiye muri kumushuka. telefone. Okay, nashaka no kujya kuyicukuzamo aza nabo batekinisiye, urumva? Ariko ubundi ubusanzwe ndabizi ko atari ari buhite atekereza ku aho akuse buno sare bunyice bwa mbere yaranabe, ndakurahiye. Umva gusa guys, mfite ubwoba, mumfashe mube hafi yanjye murebe emotion z'uriya murezi. Ibi najya nkorera murabizi. Oya, none se n'ubundi Urabizi ko mumerera nabi nanjye umunsi Oya, njye ntabwo ari ukukumerera nabi nyine, aba yansabye akantu mukorera nanjye nkakamukorera. Noneho rero Ariko wowe ubwo turi kumwe nyine twihuje, nanjye nzi umutego wamushyiramo. None se ako kantu ntekereje si ak'ubwenge? Shaka akantu utekereje ni inyamibwa. Kuko ubu tugiye kureba ese ko njye wamemukira akavuga ngo musaza we ngo ni umwana mubi, ngo ararakazwa n'ubusa, ngo ararakara agira umujinya, nawe ngiye kureba ese emotion ze zo zimeze gute, ese arandeka iyi telefone yaguze miliyoni narangiza agire Agutega iminsi ngo uri umusore wagomewe sha, waragomewe. Subizi se ko we na mama baba bavuga ngo ningire ndongore. Yego sha. Reka turebe noneho twa dusore twamuteretaga buri munsi, ko noneho namara iminsi 3 iziriya taye ze ewana biriya yivugisha arahita noneho azima, arahita ewana, arahita icyo nzi cyo, arahita ajya kuri regime. Tumuhamagare se? Muhamagare. Tumugira amayinite. Oya, ari hanze arimo arakora amasuku, ubwo ndamubwira ko njye mvuye kuri tuwarete. Reka tumuhamagare. Si ubwo wowe urumva nta bwoba ufite ko ngewe igitima kiri gutera we? Bavuga iki ninjye ugiye kumukorera iyo prank? None ni wowe musaza we wakagize ubwo bwoba. Njye ndumva ndi furu nate paketi. None se wowe wari urimo urayikinisha telefone ye, wari uyifite, nje nyigusangana, none tugiye kumubwira ko ari njye uyitaye, wowe ubwo urumva nta kibazo kirimo kuri wowe? Ubwoba bw'iki kandi ari wowe umubwira ko ahubwo nawe uraza gukunda. Mani njye nta bwoba. Icyo nushaka nawe ube wibaza uze kuvuga, uramenya utamvamo. Muri abavandimwe rero. Natangira kukubaza ngo ewana, aho ubundi njye ndumva mfite ubwoba, ndakurahiye. Umva aratumerera nabi iyi prank, noneho ni iyi prank ni urwego, siko iyi ngiyi ni prank urumva ushobora gukorera umuperezida w'Ubushinwa agahita ashwana n'umugore we kandi bakundana. Oya we, ndumva mfite ubwoba, reka tumuhamagare ariko araduhitana atari mva. Joye Ju Joyeze we sari kumva Ju wa June. Ase wagiye uvuga neza, umva ngwino hano mwana, ngwino hano wumve. Wahishije se? Ntabwo urahisha. Ni meza dore ibintu. Mwicazemo hagati, mwicazemo hagati. Banza wegere bashiki basaza bawe, nyumvira kweri nanjye. Ese Joye, kuki watinze se guhisha? Ko nta myotsi tugira gaze, ni iki gituma wikubakuba mu maso nk'aho imyotsi iba yakwica? None ni ikibazo ngukuremo noneho? None se umva nkubwire rero, umva nkubwire ikibazo kibaye gusa, please mbabarire, mbabarire. Gutera inda umwana ni umugisha, njye sinakwihakana inda, gusa nyine umbabarire pe, umbabarire, ndakwinginze, umbabarire pe. Azakumira moto yabaye iki? Umbabarire. Kukubeshya urumva nyine ni ibintu biba wibiseka. Mufite icyo kibazo? Njye ndyabwiye agahinda ke, nanjye kubyumva nyine ku mutima. Ahubwo se ko mbona ufite mikoro mota? Mikoro? Reka icyo se mikoro siri. Umva nkubwire sisita, mbabarira pe, ndakwinginze, mbabarira, mbabarira pe. None nkubabare habaye iki? Joye, ngambwira ko nta kibazo biri bukugireho. Habaye iki? Habaye iki? Banza umbwire nyine nimba nta kibazo biri bukugireho. Shamani mureke ubugoryi bro. Joye, kandi wibuke ko padiri yakwigishije kubabarira, sibyo? Mbabarira basi, sibyo? Mbabarira pe. Ubabare habaye iki? Ubundi ugatega ngo ubaze. Ubwo umutima ntabwo urimo uraterera mu kibuno. Habaye iki mani? Ubwoba mfite moto habaye iki? Udafite ubwoba. Mani mureke birababaje. Joye, izina ndakwinginze umbabarire, ya telefone iguye hasi muri tuwarete, mu ndani, mu ndani. Iyihe telefone? Fone yawe. Nari ndimo ndareba video uherutse gushyiraho, ni ukuri kandi mbabarire. Nk'uko padiri yakwigishije kubabarira, ndakwinginze pe. Telefone yaguyemo, duhamagaye abantu ngo baze bayikuremo, baravuga ngo izi metero ngo ni metero 50, ngo ntibishoboka. Urumva, ndakwinginze rwose, tuzashaka iyindi. Ndabizi ko yakugoye pe, kandi wihangane. Bibaho, Telefone yawe man. ndayizi irahenze, ariko Imana Bibaho, man. idufashe tuzabona Buriya iyindi. Urumva, Sibyo? Ngaho buriya mbabarira. tega. Reka, man. Mbabarira Tega pe, njye mbabarira. nkubwire, buriya wasanga wicaye ukumva biraryoshye cyane. Oya, njye yari iri mu mufuka, Cyangwa wariye sinzi ukuntu urusenda. ihise Man, imanuka. mugabanye amagambo. Oya. Cyangwa wariye Man, urusenda. ubundi se Ukuntu telefone bigenze. Oya. Buriya yari yirukanse koko agiye. Agahinda karamwishe, ndakuraniye noneho ntabwo Ibi ni bya bindi bavuga ngo agahinda karongora indushyi. Ntabwo Ako man. Ntabwo nasubira muri Mota. toyi nambaye Mbwira, mfite man, telefone Mota. mu mufuka. Man, gabanya ubugambo. Sinasubira, Gabanya oya. ubugambo, man. Gute ufata telefone yanjye ukayijyana muri toilette? Wari uyijyanye gukoramo iki? Ntabwo se Guhinga? ko yari iri mu mufuka, ibyo bintu nari nabyitayeho ko yavamo. Na ewe. Ibyo bintu ko kurumva njye Basi mbabarira uhishe rino tako. Reka, man, telefone yanjye ngo ngirihe? Iri muri Abundi toilette. mugira ubwenge cyangwa ubwenge bwanyu bwaricuritse? Mwese muricaye. Basi iyo mbabarira Yaguye nuko muri nifatanyije toilette nawe pe. mu gahinda. Ndakwinginze. N'uyu Man, wayitayemo. reka Oya. mbabwize ukuri. Oya pe. Reka mbabwize ukuri, man, muricaye mwiga umushinga wo kumbwira ngo telefone yanjye yaguye muri Si toilette. umushinga, tugenda uyihamagare. Ubwo se urumva uri Urumva mu uri buzima? kuvugira muri toilette. Muri kumva mumeze neza? Yihamagare wumve ko utavugira muri toilette. None Yaguye, naringiye kwicara muri toyi, Izina ibi iramanutse. Man, muri ibigoryi, bro. Ariko se turi ibigoryi gute? Ndababaye. Kababare. Ko nanjye mbizi agaciro yari idufitiye, none ni gute utambabarira koko? Telefone ya miliyoni n'umusago, urifata ukajya kwituma ukayinyereza muri toilette. None se ko ivuye mu mufuka igacomoka, dore umufuka wanjye ni Kandi uzi mutoya. ko wari uri kureba videwo. Ihangane pe, Ubundi ubu ihangane, byaje ufite ndakwinginze. n'ubundi, man, reka nkubwize ukuri. Oya, Iriya telefone uzi uburyo nayibonyemo, bro? Mbwira abantu ngo bantere inkunga, mbwira abantu ngo munsupportinge, none ngo telefone yanjye iguye muri toilette. Oya, ihangane pe. Abantu bose Nyine, nkagenda nkividura kuri konti yanjye, man. Ntabwo ubwo We ushatse umva, ntabwo oya. nshaka kukumva. Ni Gabanya ubugambo. agahinda disi. Nimba uzi ko mubeshya, hamagara. Umbeshya se, reka kumbeshya si Nakubeshya. ikibazo. Nakubeshya. Ahubwo se yahamagaye ku bwishingizi bwa telefone? Bamufashe iki? Ni ibibazo. Oya, buriya ni agahinda. Ndakwinginze rwose, umbabarire. Telefone yawe wowe iri Eh, Telefone yawe iri Telefone yanjye ntabwo nzi aho iri. Kuki utajyanye iyawe se ubundi ukajyana iyanjye? None se iyanjye ko njye nari nyisize, nari ndi kureba videwo, kandi kuba izi hariya ariho hari wifi, hafata wifi neza, koko urambwira ngo nari kubigenza gute? Urabizi, ngiye kugufata nkunige. Oya, oya. Man, ngiye kukuniga, bro. Umva. Baba wetu. Oya. Umva nyine. Umva nkubwire, ni motari wayitayemo, ni motari wayitaye, izina ry'Imana. Mota, bivuge neza ukuntu byagenze. Oya, mota. Mota, gute? Mota, Gute? njyewe ni Ntabwo ari ni gute? Oya. Bawita. Ni motari. Gute wifata ukanera telefone? Oya, ariko sister, buretse gatoya, buretse ibyo bintu ubu byihoreye. Bawitonze, Ibyo ngira ngo bintu byihoreye. Ntabwo Umva, sister wanjye. ntabwo ari njye none. Oya, umva ukuntu ariko byagenze, ariko wowe Telefone yanjye iri buretse wumve ukuntu byagenze. Motari, wajya he? Oya, buretse ubwire ukuntu byagenze. Man, mumere. Mota, bivuge neza ukuntu byagenze, ibintu byose byagenze ukuntu byagenze. Icara neza. Ntabwo nyine ubusobanuro bwanyu mu Bawitonze, telefone yawe urayibona? Arayibona se? Arayibona, murajya gucukura muri toilette. Wowe utagira ikibazo, telefone yawe urayibona? Arayibona gute? Wowe turahamagara kuri polisi. Polisi, ihangane, ihangane. Reka kibura. Ihangane please, ndakwinginze, ihangane. Abantu uko baba Ibintu ni ibishakwa. Ibintu ni Ibintu ibishaka. ni ibishakwa pe. Abantu uko bahamagara polisi, ariko barebye utajya guhamagara polisi, mwayitaye muri Si toilette. uko kubeshya, ibintu ni ibishakwa. Kuba iriya telefone yabuze, hari ibindi byabonetse. Muri kongororana si? Turimo turavuga ati Umva aka nkubwire. kantu kagutujije. Man, njye motari. Mota uraza kandi mota ni nawe watuma bagukunda. Mota, njye ndakwereka. Ni gute wowe ufata ibintu by'ibibazo ukabizana mu buryo Oya. bukomeye? Man, mumpereze. Umuntu reba aho yambare neza ko yari yambaye n'ubusa. Ihangane, ihangane. Ihangane. Ihangane kuko Bibaho. ibi bintu Man. Dodo, bibaho. Oya, oya. Man, mpereza Oya, phone oya, yanjye, oya. bro, mpereza. Njyewe reka twandikiranwe, nzanayikwishyura, ariko Tishyurwe reka muntu, kumbwira ngo mpereza oya. telefone yanjye. Ndakwinginze, ndakwinginze kandi Do, reka ndakwinginze. Reka kurira pe, reka Sinzi kurira. uba witanze Reka babyeyi kurira. Urumva aka karaboneka kugera ku mutima karagutunga. Mota, kandi bazagukubita. Mota, sinari nzi ko uraniseriye nk'uku nguku. Ubundi mugira ubwenge. Mota, Man, man, njye mumpereza Oya, telefone. ihangane. Iyi Oya, misatsi oya. nzayikura. Please, Man. umva, kandi mota ushaka Man. ushaka wavuga ukuri. Ndagupfa. Ibi bintu ntabwo bibaho we. Uba witanze Man, babyeyi. mumpereze phone yanjye, bro. Iyo mikino mujye muyijyana ahandi. Telefone njye naguze miliyoni niriye nimaze, bro. Niba byanaguyemo bya nyabyo, mumpereze amafaranga njye kugura indi. Gute ngiye mu None se kuzi ko tutarahembwa, amafaranga yahita ava aka kanya? Mota, Erega man, jya wihangana. mota, ugenda ugurisha moto Jya wihangana. yawe, Ni bro. ibibazo. Mumpereze telefone Jya yanjye. wihangana pe. Man, ibintu by'ibigabo bifata telefone bikajyana muri toilette bigiye gukoramo ibi. Ibintu by'ibigabo bingana nama. Kuba ku isi ni ukwihangana. Mota. Man, ubwo bugoryi ndakwereka, bro. Sinzi niba wabyemera, ariko buriya reka ngubwire wa muvandimwe, twiragije Uwiteka tugasenga, ibintu nibishakwa ejo yampa telefone ya miliyoni 10. Si uko kubeshya. Oya, akuse ihangane pe, ibi bintu bibaho Man, bana hizo tabaza. Bibaho, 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 ihangane. Mwese wowe ntiwanywa, si wajya kuri toilette ikagwamo imifuka yacu uko ibigize? Man, Eh? rero mbe man, bro. Ubu ngubu uradukubita kugeza ryari koko, sister wanjye? Si ukukubeshya. Wakwihanganye ko ibi bintu koko nawe Si byakubaho. ukukubeshya, nanjye buriya urabimbwiye numva agahinda kageze ku mutima. So kujya koza biriya byombo, nanjye koza. Neva mwana, n'uyu ni Man, mushiki wawe. simvugana nawe Genda kuri ujye mama, ugenda byose simvugana nawe kuri arakubabariye. papa, ngo ni ukuri uri uwo muri famille yanjye, Yego. bro. Mwana. Mbese muri famille Ukaza bivuze ngo ugiye kumpemukira, bro, ukansubiza hasi ngo telefone ngo yaguye muri toilette. Ariko Umushubije njyewe hasi. Ubundi ubwo ni ubwenge. Ibyo Man, nawe byakubaho uzongera ukabone ufate n'ubwo intoki uzikoza kuri telefone yanjye. Ibyo ni ibintu nawe byakubaho kuko N'iyi ngiyi ya Android, uzongera uyikoze izo nzira zawe. Impanuka Agahinda ntizibaho. karakanyagwa. Ubu ngubu wowe uramutse wumvisha umuntu uko we apfa se mwanswe Igora. iyo telefone. S'il vous plaît. Ihangane, n'ubundi ibintu S'il vous byose plaît. biberaho. Buriya kuri reka iyi ngubwire muvandi, reka ngubwire buriya muvandi, buriya reka ngubwire, ikintu cya mbere ni umutima utuje, ukagira inshuti nziza, kuko na miliyoni 5 ejo wazibona mu gitondo wabyuka ukazitoragura. Man, ariko man, mushaka amafaranga. Buriya nta kibazo. ATM Man, ya ATM ziko mugabanye nayo iminwa yagiye yanyu. Na ya ATM ye yagiye, mana yanjye koko. Nta None kiba, buriya rero. nta mpamvu. Gura agatushe 8000 Man, cyangwa 7500. Muteranye mungurire telefone yanyu, bro, ni ukuri muteranye mungurire Zana ibihumbi telefone bitanu muri ino gatuje, wowe nubwo uzajya gusaba nimero hano. Man, bro, Umusore ntabwo Oya. ushaka kwaka Reka nimero. kurakara pe, reka kurakara kuko ibi ni ibintu bibaho, sister Umusore wanjye. ntabwo Ni ushaka ibintu kwaka bibaho. nimero, suzamo ino gatushe se. Akse Sasa mutawagiye reka shyiramo kuvanga amasaka n'amasakaramentu, ibyo bintu birakenewe. Si Uzi ko wagira ngo uguteretana. nta kibazo Si cyabaye. uguteretana. Hareba umukozi azongere yivugishe, ndakicara ukararira, noneho nshaka nanamureka akamara nk'iminsi 3. Oya man, ntabwo ari byiza mwana, murabura. Tukamureka. Man, murabura, agahinda ni kabi. Agahinda karakanyagwa. Twakamuretse nawe akabanza akumva ukuntu nanjye njya mbabaza. Man, muhamagare, ntabwo ibyo si bindeba. Ah, sinumva yanaterekeye kurira, reka tukireke, reka tumureke, ubundi noneho umujinya awungirire paka icyumweru, sibyo? Ayo sekesha wayaririsha. Man, muhamagare. Uzi ko arimo ararira koko. Man, muhamagare. Joye, Joyce. Akundi wowe urambaza iki? Umva se. Ese ubundi akira phone yawe wamureze, akira, akira, akira phone yawe, ndabizi. Uyivanye se muri toilette? None se wowe uyobewe ibintu Akira by'ubura? Agahinda kawe. Akira, oya, ni iki VIP da, aho kamarira ngo yari agushize mu maso. Ngwino turebe. Akomanye muri Ngwino turebe mu maso ukuntu hameze. Niko ayo ko amaso yabaye umweru we. Man, ubundi ibi bintu mwamukora. Mwana, ubonye phone Mbese yawe. wowe ibyo dukora ni ibiki? Uragenda ayo umwana yari yabaye nk'akabebe we, ko wagira ngo bari bagucuze. Yisajije. Umva se, none se mwana, urabyibuka? Ubundi si ibi ni ibi Ibintu gakorwe mu Ikibaho yawe ngo ni iPhone. Yaguze izo miliyoni 5, uyivuge nabi. Joyce, uriyumva ute se? Man, uzongera ngo ubundi si ibi bintu wari Umutima kiri gutera disi. Ubwo bisobanuye ko hariho kamera. Hariho kamera. None se nyine. Man, mwarasaze. Urareba se, urareba? Kumbe Tuba nabonye turi abasirimu, mikorofone mwana. ngira ngo Ni Tuba umubandi. turi abasirimu, wakabonye se? Ubu ngubu barimo barakumva amarira yose warize. Agahinda. Ako man, motari, Ako ikindi gihe nzamukorera prank, utazongera kuzana ubumara ngo tumubwize ukuri. Oya, njyako ngenzi n'ubwenge mwana, nahise Oya. nanamubwira ati muyitushe, nagira umuhungu umwaka nimero azahita amutera. Ubundi twagombaga kumureka nawe akahamana ku gahinda, nuko yazajya ankorera ubugome butabaho. Noneho sinari kuzamukira, ndakica rukara ya. Gatushe muteni naguha amayinite y'ubuntu inaye. Joyce, wagize icyo ubwira se bariya bantu Igihe bawe? icyo ubwira Abanyarwanda. Nari nafashe YouTube yawe nkayishyira muri phone yanjye. Uri gukameza telefone yawe. Ni ya yindi nyine wambazaga ngo uriye. Mwarasaze. Ugira icyo Ah, ni ubwira mu abantu mikino bawe. zacu, ntazongere gukinira kuri telefone yanjye, uranyumva? Phone yawe se, phone yawe ni zahabu, ibyo uhoraho urabiyobewe? Uranyumva? Sha. Man, guys, nazo mu mikino akina yose telefone yanjye ijye Ugira uyitinda. icyo ubwira abafana bawe, reka Mbabwira kumbwira ngo Mbabwire. ngo man Man, uzi ko guys. usigaye ukina imikino y'ubugoryi, bro. Iyo phone niyo, ndabizi ko aricyo kintu ukunze bwa mbere na mbere. Uzongera ukinire kuri telefone Urumva? yanjye. Hari umunsi noneho ako nako nazivamo ngo N'iyi ntuzongera kuyikora. Ayayaya, ako kabozi se kakubabaza? Reka reka, nzagukoma. Ariko nuko nkuru imisatsi yewe, ndumva wari ukuyemo igihorihori, ndakurahiye. Kuraho izo kamera zawe, man. Njye ntabwo nigeze nkubwira ngo ujye uza Guys, ngo bafana ujye ba wirirwa uza ku Joyeux, kamera. murabizi ibintu amaze iminsi ankorera, nanjye umunsi nari mukosoye, ariko mubonye ukuntu arizwa n'ubusa. Joyeux arariza amarira araza baraye, ariko yari atwishe gusa nyine. Mwibuke gukora subscribe, share na comment kugira ngo tumenye nimba koko mudukurikirana kandi munatwishimiye. Guys, ubu turi kumwe mu ma prank, mu tundi tuntu tw'udushya, ewana vlog, ibintu byose bimere neza. Turabakunda cyane. Motari we aba arimo arabizanamo comedy. Comedy byayo.